Niyo tubaye saa 8, ntabwo tuyataha munsi ya saa 5. Nta kibazo, ayiza ubu nyine mbwira utambwiye. Niyo ya nyuma ngo dusigaze. Niyongera gusa kubakinira kandi ugiye umukurikira. Hanyuma nawe zose zikinye. Ah, basi genda ubitekereze ayiza, sibyo? Ariko wa mukobwa. Nyine n'imashini ugatekereza nyine ibyo wandika byose biba byabereye kuri televiziyo. Ngaho mva nk'iyi ngo wazamuye akazi, mwamaze kundakaza, nta kazi nongera gutanga muri uno mwaka wose, ntabwo munsembura. Kandi byari no gushoboka kuko filime zose ngiye kuzigarura. Kwizera ngiye kuyikora, The Spy igiye kugaruka, hari n'indi nshasha, iyi ni nshasha turi gukora kandi ntabwo nzayishyiramo. Hari abakinnyi basanzwe dukinana cyane muri kubonamo hano, uretse Mama Niyori na Tukote muri kubona gusa, abandi si abashyashya. Hari n'indi ngiye gukora yitwa Ghost Hunter, kandi nayo ndashaka kuyishyiramo nka bakeya bo muri timu yanjye, n'abandi bakaba ari bashyashya. Mbese ubu muri The Contract ntago chéri wa Bobo ari mushyashya, ntago mushuti we ari mushyashya. Hari undi muntu mushyashya muri The Contract nyindera, ntago umuntu wa Nyambo ari mushyashya, ako we twarakoranaga kera ariko yaragarutse na kakana nyine. Hari abantu bashyashya bari kugenda nyine, ugenda nshiramo. Oya, ni amafaranga nyikeneye muri mubiretse, tuzajya turebe ubutaha. Njyewe mugenzi wanyu arandakaje. Ubundi iyo uhita umuboroka kira nawe, iyo uhita umuboroka ntaguteshe umutwe. Rero nibyo ngibyo byatuma mpita mpagarika n'ibifilime, araza ati runaka kuko atari mu gifilime cyawe cyabishye, ahita nyihagarika ngatangira indi ngingo. Ntabwo bazi nyine, we nimba uje ukareba filime ugasanga runaka atarimo, bireke, kuko hari impamvu mwana, ntabwo tuba twazi kumushiramo. Natwe hari igihe tuza gushutinga umuntu agahita turwarana, sibyo? Ndetse bitubuze gushutinga. Kamite mvana live. Odette, iyo game ntihagarike tutarayikina. Nta kibazo nimba ushaka kuvaho. Zamugire ijoro ryiza. Ubwo umunsi uzongera kugaruka umujinya washizemo, ubwo nibwo tuzongera tukavugana. Nayo mbaye amahirwe. Kaba. Kazi ko nari mbakubise amahirwe yo guhora bakina muri filime iteka ryose. Abo ngabo muri kuvugana se? Oye, ndababwiye ni rero urabona hariya boro dusigaye, hari boro dusigaye dufite, dusigaye twishyura. Ndavuze rero yanjye nishyura amafaranga atari kuva muri filime, reka njye nzana abantu bashyashya bakine bo bo banyishyure location, mbaca veni. Ariko izo veni mbaciye, urumva nyine n'ubundi buri scene kuzajya ikorwayo mu kiyede bari kuzajya bagaragaramo. Umuntu ahita aza ngo ribwo bikurikirane buri bari ibiki, mpita mbivamo nabaye n'ubundi ndabaremera mwebwe. Abandi bamaze 400 nkazanga kugira ngo bakine muri filime. Wowe ugize impano ugiye kujya ukinamo buri gihe, buri ko twari tujya muri scene y'abayede ugakinamo. Sawa, muramuke. Ibyo bintu kubivuga kuri live. Njye urayivu nyine. Ikirabura ngo sina. Muramuke.